twabonaga nta hantu twamujyana ngo yige. Twabonaga ibigo bisanzwe bya primaire bidashobora kumwakira kuko batubwiraga ngo ntago yakwigana n'abana bazima ngo bishobore. Imyigishize yabo bavugaga kwigoye cyane. Ubushobozi ntago bwabonetse, twaje kugira abantu baraza baradusura. Baje arabo mu kigo cyitwa Heroes. Baraza baradusura mu ngo muri karitsiye, basura n'abana tubabwira ibibazo dufite. Hanyuma batwemerera kumuzana muri icyo kigo cyitwa Heroes. Ubwo rero ubuzima bwatangiye kugenda neza. Ariko agereye hano ku ishuri byabaye byiza kurushaho. Kubera kuko yisanze muri community y'abandi bana bameze nkawe agira ibyishimo. Ubu ngubu rwose afite ibyishimo byinshi. Iyo abonye bagenzi be usanga afite kwiyumva neza cyane iyo ari kureba bagenzi be. Ndabyishimira nanjye. Hanyuma mu bikorwa turi kugenda dukora rero biri kugenda byaguka kandi bisa neza. Mwabonye uko mu ishuri hasa, abana bacu bagenda bapfukamye, bapfukamaga kuri simika basatura. Ubu turashimira UNDP yabashije kuduha inkunga. Ubu abana bagenda bapfukamye ahantu heza hari amatapi, ntibasaduka amavi. Mu gihe bari kubavura barabavurira ahantu hafite isuku. Mu ishuri inkuta zirasa neza, aho twajyaga ku zindi maternelle tukabona abana barasa neza barishimye. Twebwe turi mu nzu dukodesha nk'ababyeyi bitugoye no kuyisiga ko karange. Ubu ngubu inkuta zose zirasa neza, twazishyizeho ibishushanyo bishimisha abana ndetse bibigisha.